wavuze ko hari ingaruka nyinshi zagombaga kubabaho nyuma yo gusinya iriya letter. Ese nyuma yaho hakurikiye iki? Amafamiye menshi arenga 80 yitabanye murenge mu nkambi kugira ngo bumve ko ikibazo cyari kizwi ko abantu batotezwa abantu bicwa ku butaka bwacu bwa Kongo ari abanyamurenge. Noneho ngo bamare kwitabanye murenge kuko umunyamurenge ngwaze ageze mu nkambi baravuga ataba abantu ejo bazamena ibanga ko tutari abanyamurenge dukora ibishoboka byose dushakisha uburyo twobica. Bafata strategi yo kubakubita babatoteza muri ubwo buryo kandi wibuke ko nakubwiye ko buri gihugu kiba gifite umucyayimani wabo. Ntabwo ushobora kujana ikibazo muri ofisi ya UN ngo bakwakire, ugomba kugikisha kuri urwo cyayimani akaba ari ukwikujanira. Abo wari uyoboye rero abakongomani yari umubembe ari muri ayo mafamiye biyise abanyamurenge. Urumva ntiyojana ikibazo cy'umunyamurenge uhatotezwa uhakubitwa na bene wabo ari mu bantu bacuze iyo migambi yo kubagirira nabi. Yaba umuntu yavukaga ubugira kabiri bitari ibyo mu mwuka wera ugasaba ngo umuntu niba ndi umunyamurenge basubire kandi bambaze ngo mvuke ubugira kabiri, wenda bamwe basaba ko avuka ari umushi cyangwa se ari umubembe cyangwa se ari umuzungu cyangwa ari ubundi bwoko. Ariko ndibaza neza ko umunyamurenge wese ahari habayeho kongera kuvuka ubwa kabiri yosaba kandi gusubira kuvuka akisanga ari umunyamurenge. Ikibazo cyose gihari tuza turwanira ku mugozi umwe, tugasenyera ku mugozi umwe, ikibazo cyose ukagifata nk'icyawe. Ikindi cya nyuma numva muri rusange tugomba gukangurira abasore bacu, kera twabonaga umusore yubaka afite imyaka 18, yubaka afite imyaka 17, ugasanga kurashingira ufite imyaka 30 na ufite imyaka 40, nta kindi cyiza nk'icyo. Ariko si muri urwo rwego jeho mbireberamo. Mbirebera ubu nyine niba dufite kino kibazo kiri muri Congo, bahora badutoteza buri munsi. Ziriya ntambara za buri munsi, icya mbere ni ukubera ko turi minorite, turi inkehwa mutaka bwa Congo muri ziriya nzige zihari. Ariko kandi tugize amahirwe tukubaka tukabyara tukaguka twogera mu myaka runaka natwe tukaba majorite kimwe n'andi moko. Icyo nicyo cyotuma nsaba abana bacu utinjiye ishyamba ngo afatikanye n'abandi, niyinjirire ishyamba tuzare twororoke dushake twubake ingo turebe ko twoba minorite. Ni intwaro imwe iruta ziriya zindi mayimayi ihaye twikisha yamaze abantu bacu. Ni intwaro imwe tuzaba dufashe yotuma dutsinda rura rugamba rumwe dufite hariya kuba majorite kimwe nariya maboko yandi. Nicyo nifuriza umunyamurenge wese ufite umwana, amusabe kubaka gushaka ari ukugira ngo abashe gutanga umusanzu muri kiriya gihugu cyacu. Abo bose twagiye tubashira muri ibyo birego, kanaka yavuze guta, kanaka yavuze guta, kanaka yavuze gutya. Turangije rero twabiraye kugeza mu gitondo twandika ibirego by'amapaje 6. Bagenzi banje barabimfasha, gusa nije wasinye jenyine, komite ntibyabaye ngombwa ko basinya kubera impamvu wenda zitabaturutseho. Ariko nicaye ndebye kugira ngo wenda iyo nzira imwe twari dusigaje irashobora kubyara umusaruro. Nibyara umusaruro ahubwo bobaho jewe wenda nkaja ku ruhande. Baramfasha bagenzi banje maze kubisinya kuko byafashe umwanya munini kugira ngo nze gusinya ndi jenyine. Baramfasha barabitanga abo twakoranaga benshi z'abantu bahabicwa buri munsi, ziriya plane z'abantu abaturanyi bacu mfite umugambi wo kugira ngo babashe gutsemba ubwoko bwacu babakorere genocide nk'iyo bakoze mu bindi bihugu. Ndasaba buri munyamurenga hwari wese imbaraga ufite zose uzikoreshe kugira ngo ubashe guhagarika ririya tsembatsemba riri hariya. Izo ukoresha rero dufite abahagurutse bari hariya bari ku rugamba, dufite abari muri ibi bihugu bitandukanye. Aho uri na uhagaze ufite gutanga umusanzu runaka ushoboye w'uburyo bwose, ntiriwe ndetaya umusanzu wariwe.
kugira ngo ubashe kugarura umutekano hari kugira ngo tubashe kunamurira ya nkota iri hari ntubirebere kuba ari hari ntubirebere no kuwo mwicaranye kanaka ntacyo ahayakora mwungura ntacyo ahayakora kanaka ntacyo ahayakora wumve ko ari uruhare rwawe mu kwimira no gukumira riri atsembatsemba rihari tegurwa hari ni wumva ko ari byawe nunda kumva ko ari bye byanze bikunza hazagaragara imbaraga zishobora guhagarika riri atsembatsemba riri hari abasenga basenge nabandi bakora mu zindi nzira nabo bahaguruke babashe kubikora kugira ngo tubashe guhagarika riri atsembatsemba rihari tegurwa hari ariko je nari ndimo gukora ngasoza akambwira ngo ejo uzagaruke tujuru ngasubira muri bya bindi ejo uzagaruke urumva yari inzira yo kunaniza no gushaka ngo wenda nivumbure ndeke kugaruka babone aho buririra ariko narabyubahirije ndabikora nkuko babisabye iminsi 3 bimara imyaka irenga 3 nta decision keretse Geneve ubwayo yonyine bazicare basiyeje ko Mike agomba guhabwa mandate iyo nimwe iye kabiri muzamubaze niba afite umudamu nibura turebe uburyo twakora renification tubahuze kugira ngo tubone uburyo tumwikora tumuhe mandate ngo buke barampamagara barabimbwira babwira ko mfite umuryango ariko mbabwira ko ndashobora kwihuza nabo icyo mushaka murashaka nawe mumuhe reje murahamwe neza nshuti bakunzi ba Afrimedia Live aho muherereye hose ku isi mu bihugu bitandukanye ukabuhisemo gukurikirana iyi shene yacu nukuri tugusabiye umugisha tukwatuyeho kugira ngo uhirwe mu byo uherereyemo cyangwa se uri gukora werekejeho amaboko Imana ikungukire uyu munsi rero tubafitiye umugabo udasanzwe imbere ya kamera zacu kubatuye Nairobi cyangwa bayibayemo turamuzi mu bikorwa bitandukanye by'impunzi zituye Nairobi by'umwihariko z'abanyamurenge numwe mu baharaniye guturwa mu mahoro abantu bakemererwa gukora bakemererwa kuja mu mirimo uyu mugabo ari muri bamwe baharaniye kugira ngo iyi Nairobi iturwe tujye kuganira nawe atuviri muzini muzingo atubwire amateka y'impunzi y'umunyamurenge muri kino gihugu cha Kenya numuceyamani uyoboye abandi baceyamani mu karere ka Nairobi numuceyamani kandi w'akarere ka Umoja turamuzi mu bikorwa bitandukanye by'impunzi zituye Nairobi by'umwihariko z'abanyamurenge yitwa Ndabaramiye Mike araza kutubwira byinshi tutamenye cyangwa se tutari tuzi ibo banyuzemwo ababaye ha muri uyu mugi mbere ya 2010 urakoze cyane uranyemerera nse nusubiye inyuma gatoya ije nakubwiye ko nageze hano mu 2006 cyo gihe hari hayoboye perezida Musore ubabarizwa muri Amerika nyuma yaho amaze kuja muri Amerika nibwo nagiriwe icyizere cyo gusubira mu mwanya we bantora nk'umuyobozi userukira ishyirahamwe ryacu rya FBK niko twayitaga cyo gihe bantora rero bantorana na komite yose y'abantu barindwi bantoye mu 2008 bamaze rero kuntora muri icyo gihe twahise duhura na cyarengiza abo bantu bacu bari mu nkambi bitewe nuko abantu iyo bari mu nkambi baba bafite ubuyobozi kandi ubwo buyobozi rero ubwo mu nkambi bo uburyo bakorana batandukanye n'impunzi za hano ziri hano Nairobi wasangaga buri bwoko niba ari abakongomani bafite ubuyobozi bwabo burebwa n'umukongomani abanyarwanda bafite ubuyobozi bwabo bw'abanyarwanda bayoborwa n'umuntu umwe umucyayimani waho ibo bagiraga umucyayimani ntabwo yari uw'ubwoko ahubwo yari uw'igihugu ni ukuvuga ngo ikibazo cyose wagiraga uri impunzi wabanzaga guca kuri wa mucyayimani wanyu akaba ari ukikujanira muri ofisi ya UN bagezeyo basanga abari bariyo kuko impunzi zahageze mbere zagiye zihura n'ibibazo byo gukubitwa bageze mu nkambi babatoteza batotezwa na bene wacu b'abakongomane bitewe nuko abaje mbere bahageze 94 bahunze ndetse intambara y'u Rwanda basize bakoze amarorerwa mu Rwanda ndetse n'intambara ya 96
yo muri Kongo abasize bishe abanyamurenge muri Kongo barahunga aribo basize bakoze iryo bara bahungira muri iki gihugu bahageze rero kubera ko bazi abenshi ko ku butaka bwa Kongo bagize ikibazo ari ubwoko bwacu bw'abanyamurenge bahageze ntibirefija nk'ababembe umupfu rero ntirefije nk'umupfu rero umushi ntirefije nk'umushi munyentu ntirefije nk'umunyentu ahubwo yita umunyamurenge kubera yuko azi ko abanyamurenge aribo bishwe aribo bafite ikibazo muri Kongo amafamiye menshi arenga 80 yita abanyamurenge mu nkambi kugira ngo bumve ko ikibazo cyari kizwi ko abantu batotezwa abantu bicwa ku butaka bwacu bwa Kongo ari abanyamurenge noneho ngo bamare kwita abanyamurenge kuko umunyamurenge ngwaze ageze mu nkambi baravuga ataba abantu ejo bazamena ibanga ko tutari abanyamurenge dukora ibishoboka byose dushakisha uburyo twobica bafata strategi yo kubakubita babatoteza muri ubwo buryo kandi wibuke ko nakubwiye ko buri gihugu kiba gifite umucyayimani wabo ntabwo ushobora kujana ikibazo muri ofisi y'iwe ngo bakwakire ugomba kugikisha kuri urwe cyayimani akaba ari ukwikujanira abo wari uyoboye rero abakongomani yari umubembe ari muri ayo mafamiye biyise abanyamurenge urumva ntiyojana ikibazo cy'umunyamurenge uhatotezwa uhakubitwa na bene wabo ari mu bantu bacuze iyo migambi yo kubagirira nabi abahageze mbere barimo uwitwa Mika ari Australia barahageze barakubitwa aba polisi bari batabara irabaproteja ngo buke baburize indege baronka resettlement baje hanze ababembe nabo bandi baza kugira inama aravuga ati no turi mu kubakubita ahubwo tukaba tubatereye hanze twiga indi strategi yo kureba uburyo dushobora kubarangiza hatabayeho kuja hanze kwabo kuko hari n'abandi bakurikiyeho naho bigenzwa gutyo ariko Imana irabarinda ntawe hapfiriye ntawe hamugariye ariko gukubitwa barakubiswe missionary Victor yagiyeyo agiye guhinduza ibyangombwa baramugota baje gukubita Imana igwisha imvura ku manywa y'ihangu bahungira mu mazu bahunze ya mvura nawe abona uburyo abasha guhunga ariko ntiyari kuhava iyo hataba ubwo butabazi bw'Imana kugira ngo igwishe imvura bahunga imvura nawe abone inzira bakora inama baremezanya umunsi bakora inama mu ijoro bayikoze hari umusore umwe uvuye hano yagiye mu nkambi ajana n'undi mwana w'umupfurero ahitera mu nkambi ya gakuma nini cyane aba mu nama ya nijoro nta matara yari ahari yaraye kuri uwo mupfurero nawe aje muri iyo nama yabaye nijoro bafata imyanzuro yo kuvuga ngo ntibakongere gukubita abanyamurenge ngo ahubwo bashakishe uburyo bazabahereza isumu babikishe isumu kugira ngo nyine babarangize muri ubwo buryo wa musore arabyumva uwo bari bari kumwe mu pfurero bajanye nawe akabura uburyo asinyara babati ni mureke hano hariho umunyamurenge ariko Imana nayo itanga iyo message bemezanya gutyo kugira ngo tubone uburyo ibasha gushikira abantu bacu abanyamurenge uwo musore yahise ahava ntiyanaharaye ashakisha aho abanyamurenge bari muri iyo nkambi aragenda arahagera arabibasobanurira Imana rero ibi barokoye gutyo bamenya uburyo bari bwirinde birinda iyo sumu bari bateganyije kubikisha barazirinda pe nta n'umwe waguye muri uwo mutego kubera ko byose bari babizi none ngo bitinde bikomeje kuzamuka babona nta n'umwe wishwe n'isumu babona nta n'umwe bayirukishije babona nta n'umwe bafatishije kubera yuko kwirinda ikintu ze biroroha bitandukanye no kugwa mu kintu utaruzi barongera bahamagaza indi nama baravuga ati no aba bantu batunaniye dushakisha uburyo noneho tutu tubishya nka kurya twishe abanyagatumba imigambi barayicura barayuzuza barangije kuyuzuza rero tuza kandi gutabarwa n'umwe muri bo aza kumena iryo banga ariko kandi urumva je mbifata ko ari Imana yamuvugishije kubera yuko abanyamurenge aho tuba turi tuba dusenga twiyambaza Imana mu bibazo byose tuba turimo araza arababwira ati nyamara hano hari imigambi myinshi yagiye icurwa kuri mwebwe ariko mwagiye muyisimbuka mutayiguyemo none uwo bacuze
bacuze kugira ngo noneho babagire nka kurya bageze abanyagatumba kuko nabakoze biriya mu gatumba ntangaruka yababayeho none bemezanyije ngo icyo bagomba gukora bazabike babivutaguremo rimwe babatemagure babatwike bagire gute bamare kubibabwira abasore rero bari mu nkambe ari nabo tuzatwita ngo ni 21 icyo gihe hariyo 26 ariko batanu bari baje no Nairobi imbere hasigariyeyo 21 kandi bose nta wari urengeje imyaka 30 bari munsi y'imyaka 30 bose ndibaza umwe wenda ni wari ufite nk'imyaka 30 ariko bose bari munsi y'imyaka 30 bagerageza gufosinga kugira ngo baje muri ofisi ya UN baje kuvuga ikibazo bagize UN ntibumve noneho igahamagaza ya miryango nabashije kukubwira muze mutubwire ko abanyamurenge hano bagize barababwira ati bari ya nabasore gusa bagumutse ariko abanyamurenge imiryango turahari urya mukemana akagenda kazana ibibazo bagiye kuvuga hariya muri UN noneho uyuhunda gacyaruhinga nyuma kazana ya miryango kandi nyine yurefije nk'abanyamurenge ariko kandi atari abanyamurenge bagazakavuga ati bariya n'abana bacu mubareke bagumutse n'inzara wenda yabariya cyangwa n'ibindi ntibabumve baradutakira hano Nairobi tugerageza kwiruka muri UN tugerageza kwirukanka mu mishinga nabo bakadusubiza kimwe na UN ire bakatubwira ati no abagumutse n'abasore 21 ariko indi miryango irenga 80 baratuye baratuje nta kibazo na kimwe bafite kugeza igihe abasore babonye amazi amaze kurenga inkombe bigira inama yo kucika yo kuhava barahava bacikira hano Nairobi barazana hano bahageze ndibuka hari umuntu uvuga ngo bacitse bitaramenyekana ko ari bo banyamurenge nyakuru bacitse bava mu nkambi UN itaramenya ukuri ko abo bantu biyisabanye murenga ariko kandi